tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza bizira coronavirus birumvikana aho tukomeje ingamba gahunda niguma mu rugo abari mu ngo zanyu zitandukanye mudukurikiye reka tubifurize ibihe byiza yindi BTN TV ikiganiro nibyifashe bite muri iminsi mira twihanganira kumpinduka ntoya kuko mwari musanzwe mukurikira iki kiganiro nkuko maze no kubona ku kirango cyabaga burundi buri wa kabiri saa 10 n'igice z'umugoroba kugera saa 11 n'igice gisubiramo ku cyumweru saa 1 n'igice z'ijoro ariko kuri uyu munsi abayeho impinduka gato muri iki cyumweru turi mu gisibo cyangwa muri iki gihe turi muri mwezi Ramazan muri iki gihe cy'igisibo habayeho impinduka gato y'iki kiganiro muzajya mugikurikira isa 5 kugera isa 6 muratwihanganira kandi kuri byishikomo tubategura ku minota mike irenzeho turaza gukomeza mu gihe cy'isaha yose birumvikana ariko ntagindutse ku cyumweru ho muzongera mu gikurikire mu masaha asanzwe samwe n'igice z'umugoroba kugira ku isaha ya saa 2 n'igice gye rero ndi Celestin abirushoma ko nkuko mumaze kubimenyera tureba uko byifashe hirya no hino tureba uko byifashe mu makoperative ibikorwa remezo ibijyanye n'ikoranabuhanga tukareba uko byifashe mu buzima bwa muntu mu iterambere n'ibindi bikorwa bitandukanye ubu none tugiye kureba uko byifashe mu bijyanye n'umunsi mpuzamahanga uyu munsi ni tariki 28 ukwezi n'ukwa kane umwaka n'2020 n'umunsi mpuzamahanga ahariwe ubuzima n'umutekano by'umukozi cyangwa se ku kazi umutekano n'ubuzima ku kazi mu Rwanda uyu munsi naho wizihijwe ariko urizihizwa turi mu ngo ese urizizwa gute uyu munsi wajute ibi byose n'ibindi mwibaza nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro uribaza ngo ubuzima ubundi ku kazi buba bumeze gute uwo mutekano mu kazi mushaka kuvuga nuwuhe hari amasendika menshi atandukanye akora imirimo itandukanye ndetse n'ibindi bigo bitandukanye uyu munsi turi kumwe na sendika y'abubatsi ababaji ndetse n'abijyanye n'ubukorikori mu Rwanda Stecoma ndetse tukaba n'urugaga noneho amasendika yose akubiyeho ruzwi nka Cestrar reka mbahe ikaze muri studio za BTN TV hanyuma twinjire mu kiganiro nyirizina reka ntangire mbakira ikaze reka mere ku muyobozi wa Cestrar urakoze gutumira hano muri studio yanyu murakoze cyane murakoze kudutumira nitwa Byarimana Evariste umunyabanga mukuru wa Stecoma sendika bakozi bakora mu bwubatsi baje n'ubukorikori mu Rwanda murakoze cyane wa Cestrar nawe kuba dukurikiye abanza bibwiye ku mazina ye nitwa Birabone Afrika ndo umunyamabanga mukuru w'urugaga rw'amasendika y'abakozi mu Rwanda Cestrar murakoze cyane tubaha ikaze muri studio za BTN TV ni umwanya rero tugiye kuganira mu gihe cy'isaha yose kuri screen zanyu murahabona nimero ziriho nizo muze gutangaho ibitekerezo iyo nimero mubona ushobora kuyoherezaho ubutumwa bugufi cyangwa se ukaba waza kwihamagara mu gihe tuza kwifungura tugiye kwakira ibitekerezo byanyu buri wese muri iki kiganiro ahawe ikaze ngiye guhera ku muyobozi wa Cestrar Rwanda cyangwa se w'urugaga ruhuza amasendika mu Rwanda abanza tubwire amwe masendika agize uru rugaga ariko kandi nanone uhite unaboneraho umwanya utubwire nyirizina uyu munsi mpuzamahanga hari wewe ubuzima n'umutekano ku kazi ku isi no mu Rwanda urizizwa ko turimo duhangana n'icyorezo cya coronavirus kibasiye isi ndetse n'u Rwanda by'umwihariko muratubwira nka Cestrar uyu munsi wajute ese turi nk'ubu turi mu bidasanzwe urizihizwa ute murakoze kubabwira amasendika dufite agize urugaga Cestrar ni amasendika yo ni menshi agera kuri 17 akora mu bice bitandukanye by'umurimo mu Rwanda twahera kuyo turi kumwe ahangaha dufite nk'iriya sendika yitwa Stecoma wabivuze neza ni sendika y'abakozi bakora umurimo w'ubwubatsi ubaje n'abakorikori n'ubukorikori dufite n'izindi sendika nyinshi dufite sendika y'abarimu tukagira sendika y'abaganga abaforomo n'ababyaza RNMU tukagira sendika z'abakozi bakora mu buhinzi abakora mu bigo bya leta ubutegetsi bwite bwa leta n'andi masendika yose hamwe ni 17 igituma tuyafite atandukanye nuko nubundi ibice bakora mu bitandukanye n'ibibazo bahura nabyo bitandukanye bikaba bisaba rero ko buri rwego rw'abakozi rubumbirwa muri sendika imwe kugira ngo babashe gukurikirana ari amahugurwa bahabwa ari ibibazo bafite kubikemura n'ababikemura ndetse usanga ari inzego zitandukanye tukabashyira muri iyo nanone tukanga gukora akajagari kenshi twagerageje gukora nkeya zihuza abakozi bakuri imirimo ifitanye isano ku bijyanye rero n'uyu munsi w'ubuzima n'umutekano mu kazi nibyo ni umunsi watangiye kwizihizwa kuva kera
no munsi watangiriye muri Canada mu 1886 ubwo abakozi baho ndetse bafatanije n'abakoresha na leta yabo babonye ko hari ikibazo hagati y'abakozi bakora buri gihe bakagira indwara zigasuzumwa bakabona ko ari indwara zitanye isano n'umurimo ndetse hakaba n'impfu n'izindi mpanuka zitandukanye ibyo rero nibyo byatumye bose bishyira hamwe amasendika n'abakoresha na leta basanga koko abo bakozi bagenzi babo bakwiye kugenerwa umunsi bajya babazirikanaho bikaba ari umunsi utuma uretse kubyuka gusa ariko ari n'umunsi wo kugerageza kuganira kureba niki gitera impfu niki gitera indwara ese ingamba zafatwa kubigabanya zabizihe cyo gihe rero byatangiye muri Canada biza gukomeza bo muri mu Bwongereza nabo barabifata babigira umunsi wabo ndetse bigera ubwo uhinduka umunsi mpuzamahanga wita ku buzima n'umutekano ku murimo ubwo byemezwaga n'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo ILO mu 2003 bitero mu Rwanda byahageze ryari mu Rwanda nkuko dukora kimwe n'andi masendika amasendika ku isi afite uko ahura afite inzego zibahuza haba ku rwego rwa Afrika urwego rw'isi ndetse no ku rwego rwa East Africa duherereyemo dufite inzego ziduhuza twakomeje kubiganira natwe tubona ikibazo koko kirahari kandi kitureba nuko mu Rwanda guhera mu 2008 nibwo twatangiye kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano mu kazi bivuze ko ubu tugeze ku mwaka wa 12 twizihiza uyu munsi bigeze ko tugeze ku mwaka wa 12 mu Rwanda tuwizihiza kandi tubona ko hari intambwe uhereye igihe twatangiraga kubivuga bwa mbere kuwizihiza uyu munsi aho tugeze hari intambwe zishimishije habonetse akanya umuntu yavuga zimwe muri zo mwana zinjiramo ndetse tukahita tunareba kuki ubundi ari ubuzima n'umutekano mu kazi ese beje tujye twumva bataka ikibazo cy'umushahara n'ibindi byo sinzi niba ari byo muhuriza mu buzima umutekano wenda nshobora kubyumva mu dufasha kubisobanura neza kugira ngo abantu babyumve nshobora kumva ko umutekano ari kwa kundi niba ari abafundi turi 16 koma mu kanya tuze no kureba ibibazo bahuriyemo nabyo ushobora gusanga akora nta kasike nta ngofero ibuye rikaba ryamumena umutwe nta bintu nk'ibyo umuntu ushobora kubyumva ariko iyo muvuze ngo ni umunsi w'ubuzima mu kazi n'umutekano ubuzima hazamo wa mushahara ese n'ubuzima ni kwa kunda vama rasa akaba yavurwa ubwo nibwo buzima mwarushaho kudusobanurira murakoze cyane ni byiza ni umushinga munini twakoze tumaze igihe dukora tubona natanga umusaruro nkuko nari ntangiye kubivuga iyo tuvuga ubuzima n'umutekano mu kazi dukubiyemo ibintu hafi ya byose bya ngombwa mu kazi kuko tuba tuvuga ubuzima ku mubiri ubuzima nk'ikibazo rusange cy'ubuzima indwara impanuka impfu zishobora kuvuka mu kazi ariko twaza no kugira umutekano umukozi agomba kuba atekanye mu kazi kugira ngo umukozi ratekane mu kazi bivugamo ibintu byinshi bivugamo kuba yizeye akazi akora bivugamo kuba yizeye ahakorera bivugamo kuba afite umushahara ushobora gutuma akora kugira ngo atekane bivuga ko niba arwaye afite ubwishingizi ashobora kuvurwa bivuga ko afite umutekano mu kazi akora ari byo binatuma ashobora no gutanga umusaruro mu gihe afite umutekano ariko twajya ku buzima nanone niho tureba rero ibyo nari maze kuvuga by'impanuka n'izindi ndwara bifata ku mubiri w'umuntu bikaba byagira n'ingaruka ku mibereho y'umuryango we ibyo rero navugaga tumaze kugeraho dufatanije na leta dufatanije n'abakoresha nuko icyambere gikomeye twagezeho nuko nyuma yo kudutangiye kwizihiza uwo munsi mpuzamahanga w'umurimo no kugikora ibiganiro nibwo mu 2009 itegeko ry'umurimo ryasohotse noneho ryaje rivuga ku bijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi icyo cyari igikorwa cya mbere cy'ingenzi kuko byose bigomba gushingira ku mategeko nyuma yaho hagiye haza n'izindi politiki zidufasha nyine kubishyira mu bikorwa haza n'amategeko iteka rya ministeri ryihariye risobanura neza uko umurimo ugomba gukorwa so twakoze ibiganiro byinshi twahuguye abakozi cyane twakoze ubuvugizi twasuye ibigo aho bakorera habaye impinduka mu myitwarire yabi y'abakoresha ngira ngo namwe mugerageza kubibona muri iyi minsi iyo mureba nko mu bwubatsi abakozi hari ibyangombwa bafite ntibiraba byose ntibirakwira no mu gihugu hose ariko nko mu mijyi minini nk'ibigo binini ubona ko bigerageza guha abakozi nk'ingofero zibarinda nk'uko mwarimu bivuze hari abafite inkweto hari abafite ibyo bambara bikingira amaboko hari n'imyitwarire y'abakozi yahindutse kuko iyo tubigisha ubuzima n'umutekano no kwirinda impanuka tubaha n'imyitwarire gukoresha neza ibikoresho bafite kubaha amabwiriza aba hari yo kugira ngo akazi bakora akagende neza ntikabashyireho ingaruka no kugaragaza impungenge zaba zihari igihe ubonye ko hari ikintu gishobora kuza kukubangamira
cyangwa kubangamira mugenzi wawe ndetse n'undi wese gishobora kubangamira bitewe n'akazi ukora ukaba wabimenyekanisha hakiri kare gafatwa ingamba. So ni ukuvuga ngo ubukangurambaga bwamaze kwinjira mu bakozi turacyabukomeza, hari n'amahugurwa bahawe n'ubagihabwa agenda bereka ikibazo igikorwa iki n'iki cyavamo izihe ndwara twabyirinda dute, ese twakwitwara dute mu kazi. So tubona rero ko hari intambwe nyinshi zigenda ziterwa ku buryo dutekereza ko nibikomeza tuzagera ku ntera nziza. Murakoze cyane. Mu kanya gato turaza kuza tugaruka tureba ku bijyanye noneho n'uburyo uyu munsi ugomba kwizihirizwa mu ngo, ariko reka tubanze tunyirukire kuri Stecoma sendika nk'uko twabivuze y'abubatsi babaje ndetse n'abanyabukorikori. Bakora akazi katoroshye, bakora akazi navuga akenshi usanga navuga gakoreshwa ingufu cyangwa se imbaraga, bisaba ibikoresho byinshi. Ku bijyanye n'umutekano ndumva mudusobanura byinshi kurushaho, ariko n'ubuzima birumvikana birajyana ubuzima n'umutekano mu kazi. Kuri uyu munsi nka Stecoma ugiye kwizihizwa ku rwego rw'iseriko mu Rwanda, nkuko twabyumvise ari ku nshuro ya 12, kuko nk'uko umuyobozi mukuru wa Cestrar bitubwiye watangiye kwizihizwa muri 2018 mu Rwanda. Nka Stecoma uyu munsi babwiye iki, uje gukemura iki, byari byifashe gute ubundi mu kazi kanyu ka buri munsi? Murakoze. Mu mirimo y'udukora y'ubwubatsi harimo ibibazo byinshi bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi. Uyu munsi nibwo nk'abakozi twibuka tukarebera hamwe, hari bagenzi bacu baba baraguye barazize impanuka bari mu kazi tukabibuka, tukongera tukareba bya bibazo bihari mu bwubatsi. Hari kutagira ibikoresho birinda impanuka, ibibarinda indwara ubwubatsi, ugasanga hamwe na hamwe nta kasike bafite, nta bindi bikoresho bibarinda kuba bakomereka, ndetse ugasanga rimwe na rimwe ntibafite amakontara. Burya iyo udafite kontara mu bwubatsi ukora uzingwa ejo uzirukanwa, ntubuzi ko akazi kawe kazaramba, ntabwo ukora ufite umutekano. Nabyo kutagira kontara nabyo bigaragaza yuko nta mutekano uba uhari mu kazi k'umuntu aba atuje. Hamwe na hamwe nanone ugasanga barakora nta asiransi, nta kubateganyiriza, nta asiranse zabarengera igihe habaye impanuka. Ibyo ni ibibazo bigaragara mu bwubatsi. Ariko rero nka sendika muri iyo myaka yose kuva twatangira kwizihiza uwo munsi muri 2008 twakoze byinshi nk'ubukangurambaga ku banyamuryango bacu ndetse n'abandi bakozi bakora mu bwubatsi, ni gute bakirinda impanuka, ndetse tugasaba n'abakoresha kugira ngo bazane ibikoresho aho bitari, naho byaboneka abakozi nabo tukabigisha kubikoresha bakumva ko ari ngombwa ari ukurinda ubuzima bwabo. Ikindi muri iyo myaka 12 twagerageje gukorana n'inzego leta Cestrar mu mujyi wa Kigali, twagiranye amasezerano mu gufatanya mu kurinda impanuka abakozi, kureba ni gute byubahirizwa iby'ubuzima n'umutekano ku kazi mu mashantiye atandukanye, ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire nacyo twagiye amasezerano ku buryo tugiye gufatikanya ku buryo bijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi mu myubakire byagenda neza bikarushaho kunoga. Muri iki gihe rero mu mwaka wa 12 tugeze, hari byinshi byakozwe dufatanyije n'urugaga nk'uko umunyamabanga mukuru yahoze abivuga, byinshi tumaze kugeraho, ariko biracyari urugendo kugira ngo ubuzima n'umutekano ku kazi bugerweho koko mu mirimo yacu dukora y'ubwubatsi. Urakoze cyane. Ni Evariste n'umunyamabanga mukuru wa Stecoma, turi kumwe kandi na Africaine umunyamabanga mukuru wa Cestrar w'urugaga birumvikana bihuje amasendika yose akorera mu Rwanda. Wasiriye mfashe kubanga bw'ibyuma ndetse na Jeff Niyonzima. Jeff, nagira ngo kubanga bw'ibyuma udufashe gato, hari bamwe mu bakozi twabonye hari ibikoresho ubundi bagomba kuba bafite. Iyi nkuru twayikoze tutarabona icyo uru ruhande rwa Stecoma rubivugaho cyangwa se Cestrar, ariko bamwe mu kazi bigaragara ko hari abafite ibikoresho hari n'abandi batabifite abigarutseho. Reka tubanze turebe iyo nkuru gato, hanyuma mu kanya gato tugaruke. Mbibutsa ko ubutumwa bwanyu muba mwohereza kuri iyo nimero mubona kuri screen yanyu, ni 0784 8920 2020. Ubutumwa bwanyu turaza kubusoma. Icyo ushaka kubaza Stecoma sendika y'abubatsi babaje n'abanyabukorikori, cyangwa se icyo ushaka kubaza Cestrar muri rusange ku bijyanye n'uyu munsi cyangwa se n'ubuzima n'umutekano mu kazi, kugira ngo ushobore kubungura inama igitekerezo, ushobora kugira icyo babaza. Uyu ni umwanya wawe, wowe udukurikiye nk'uko gahunda ari guma mu rugo. Nizere ko mukomeje no kurwanya icyorezo cya covid-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus. Jeff, dufashe kubanga bw'ibyuma.
Mu kazi ka buri munsi uretse ubu usanga imirimo imwe n'imwe itari gukorwa kubera icyorezo cya covid-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus. Ubundi usanga abakozi mu kazi kabo bagomba kugira ubwirinzi. Urugero ni nk'abafundi cyangwa se abakora mu bwubatsi, ububaji ndetse n'ubukorikori. Bimwe mu byo bagomba gukora cyangwa se bagomba kwibandaho, usanga harimo kuba niba uri mu kazi k'ubufundi ugomba kuba ufite ingofero yabugenewe mu kazi, kuba ufite inkweto ndetse n'ibindi byangombwa bishobora kukurinda kugira ngo ubuzima bwawe butaza guhura n'ibibazo cyangwa se utaza kugiriramo impanuka. Hari abandi ariko usanga bakora muri iyi segiteri y'ubwubatsi ariko ugasanga nta bikoresho bafite. Abandi nabo ni bamwe mu babaji, aho usanga babaza ariko ugasanga nta bwirinzi ku buryo bamwe usanga bahagirira impanuka nk'imashini zikabakata n'ibindi. Hari umuntu agira ibyago kuvuga ngo ibyo bikorwa byacu n'ubwo bibonye biramutse bidahari umuntu akagira ibyago, urumva habaho guhangayika no gutekereza cyane ajya gushaka cya gikoresho. Mbereho nyine ni bya bindi nawe urabyumva byo gukoresha utuntu twa feke. Nyamara ariko nubwo twarebye hirya no hino uko biba byifashe, ibi byose birazirikanywa kuko tariki ya 28 Mata buri mwaka ni umunsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi. Uyu munsi wizihizwa ku isi yose, binateganijwe ko no mu Rwanda uyu munsi uzizihizwa. Ariko uzizihizwa turi mu gihe turwana n'icyorezo cya coronavirus duhanganye nacyo, bivuze ko utazizihizwa nk'uko byari bisanzwe. Bashatse kumenya icyo inzego zibishinzwe zibivugaho, yaba Cestrar cyangwa se Stecoma ariyo sendika y'abubatsi, ababaji n'abanyabukorikori. Ariko batubwira ko kuri uyu munsi nyirizina aribwo bazagira ikiganiro kirambuye bakabitangaza mu buryo bunoze. Ubu nibagize icyo batangaza, gusa ikigaragara nuko bamwe bagerageza kubagiriza ibi bijyanye n'umutekano ku kazi ndetse n'ubuzima bw'abakozi, usanga babaha ibyangombwa ariko ugasanga ntabwo ari hose, kuko ni kenshi benshi mu bakozi bagiye bagira impanuka mu kazi bagataka ibikoresho byakagombye kubafasha mu mutekano wo kurengera ubuzima bwabo mu kazi. Bamwe bakavuga ko ari no mpamvu bahura n'impanuka, bivuze ko akagombye kugira igikorwa n'uyu munsi uzizizwa kikaba cyakuzibandwaho. Celeste na wirusha maboko, BTN TV. Nitwa Safi Kevin, ndi umukozi wa Stecoma. Bakozi bakora umwuga w'ubwubatsi, ububaji n'ubukorikori. Mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus cyugarije igihugu cyacu ndetse n'isi yose muri rusange, turasabwa gukaraba intoki inshuro nyinshi dukoresha amazi meza n'isabune. Murakoze. Nitwa Ntibiramira Gerive, nkaba ndi umukozi wa Stecoma mu bwubatsi, ububaji n'ubukorikori. Ndakangurira abantu bose kuguma mu rugo, kudakora ingendo zitateganyijwe, bityo bizaturinda kwirinda coronavirus mu gihugu cyacu. Murakoze. Nitwa Kwigira Musa, ndi umukozi wa Stecoma mu kazi k'ubwubatsi, ububaji n'ubukorikori. Nushaka gukorora, wikororera mu ruhame. Shyiraho ikizigira cyo kuboko. Murakoze. Nitwa Imana rwa ka Francine, nkaba ndi umukozi wa Stecoma. Munyarwanda, munyarwandakazi, by'umwihariko mwubatsi, mu nyabukorikori, mubaji, ndagushishikariza muri iki gihe isi yugarijwe n'icyorezo covid-19 ko aho uri hose wakoresha agapfukamunwa mu kazi kawe kose. Murakoze. Nitwa Sibomana Joseph, ndi umukozi wa Stecoma. Abafundi bakora mu bwubatsi, ububaji n'ubukorikori, tubashishikariza igihe bari mu kazi gusiga intera ya metero imwe kugera kuri ebyiri hagati y'umukozi n'undi mu kwirinda coronavirus. Murakoze. Nitwa Fikiri Epaphrodite, ni umunyamabanga mukuru wa Stecoma wungirije. Ubuyobozi bwa Stecoma burakangurira Abanyarwanda muri rusange, abakozi, abubatsi bakora mu bwubatsi, ububaji n'ubukorikori, kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus, bakirinda bakurikiza amabwiriza yashyirwaho n'inzego za leta kandi bubahiriza gahunda ya guma mu rugo. Ubu butumwa ni ubw'abakozi ba sendika y'abakozi bo mu bwubatsi, ububaji n'ubukorikori mu Rwanda, Stecoma. Twanyomba Samadative, nkora mu bitaro bya Kibagabaga. Nashishikarizaga Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus. Nitwa Habimana Mignonne Mariette, ndi umuforomo hano ku bitaro bya Kibagabaga. Nkaba nsaba Umunyarwanda wese waba afite inkorora, umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 1144
hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenye ikibazo afite. Turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha. Nitwa Kwishaka Denise, umuforomokazi hano mu Kibagabaga, nabwiraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo. Nitwa Ntavuki Viviane, nkora mu kigo nderabuzima cya Remera. Turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus, turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Niyoyita Didasi, nkora ku kigo nderabuzima cya Remera. Corona cyangwa covid-19 iriho, ni indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, ntibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU. Okay, nyuma y'akaruko gato hari inkuru twakurikiye, ndetse tunashimira cyane ubu butumwa budukangura gahunda nziza, gahunda ya leta, gahunda yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Nkuko maze kumva ubutumwa butandukanye, hari ubwa sendika yabubatse baje n'abanyabukorikori Stecoma, akaba rero nkuko mwabyumvise gahunda niguma mu rugo, ahasigaye yubiriza amabwiriza yose nkuko basubimo mwayakurikiye. Kimwe na RNMU y'uno rugaga cyangwa se ni sendika y'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda, nabo barakoze cyane. Reka tujye kuri Afrika, nyuma tujye kwa Evariste nk'umuyobozi wa Cestrar. Muratubwira umunsi ko yizirijwe mu ngo, wizirijwe turi gahunda ari guma mu rugo, turi mu ngo zacu, uretse wenda abadukurikiye. Muraza no kugira ubutumwa mutanga, ari muri butanga nyuma ariko uyu munsi muduhe impi ishusho uko wizizwaga mbere n'uko yizihijwe ubu ngubu, n'uburyo ubutumwa bugera ku bantu, wenda bumwe inzira ni igiturimo, ariko ubundi wizijwe ute muri rusange. Murakoze. Uyu munsi uje mu gihe kidasanzwe, twugajwe n'icyorezo cya covid-19. Ubundi uko twari dusanzwe tuwizihiza kuva mu 2008, habagaho gutegura ingendo tukajya gusura ibigo kureba uko byifashe muri icyo kigo, tukabaha inama. Twarebaga rero ibigo biri nko mu bice bibiri, hari ibigo tujya gusura kuko tubona ko hari intambwe byamaze gutera, kugira ngo tubereke ko tubashyigikiye. Icyo gikorwa kigakorwa dufatanije n'inzego za ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo. Nababwira ko kuva byatangira buri gihe buri mwaka ministre w'umurimo tuba turi kumwe muri icyo gikorwa, kugira ngo mbabwire agaciro inzego zose zigiha. Iyo rero tugiye kureba ikigo runaka mu karere, mu ntara, usanga turi kumwe n'inzego nyine ziyobora igihugu, abayobora intara, uturere, n'inzego zose, ingabo, polisi, abakozi, abagenzuzi b'imirimo. Twabasuraga tugakora ikiganiro kigufi, ariko ku bandi bakozi baba basigaye twabaga twateguye ikiganiro, kuko buri mwaka tuba dufite insanganyamatsiko tuza kuvugaho. Abari abasigaye aho bakorera hatandukanye, tuba twabageneye ibiganiro ndetse n'abajya kubaha ibiganiro. Ibyo tukabikora twizihiza uwo munsi, ariko si ukuwizihiza gusa, ni uguha icyubahiro gikomeye bagenzi bacu b'abakozi bahura n'indwara zikomeye mu kazi bakora, ariko tukanazirikana bikomeye abandi bakozi batakaza ubuzima. Kuko iyo urebye icyegeranyo cyo ku isi, kuko hari igihe imibare idakunda kuboneka, urugero nk'ahangaha iwacu imibare tuba tuyifite ariko utayishingiraho cyane, kuko tuyivana nko mu kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi RSSB, ugasanga nayo imibare dufite ijyanye n'abakozi banditsemo. Nyamara mu gihe abakozi benshi nk'abo bakora mu bwubatsi, bari abakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, bari abakora mu mirima y'ibyayi, batanditsemo ku buryo imibare ishobora kuba tutayishingiraho cyane, tugashingira ku cyegeranyo kiba kiri ku isi cyakozwe n'abahanga, aho buri mwaka abakozi bagera kuri miliyoni 2,300,000 bapfa bazize akazi bakoraga, abandi bakozi bagera kuri miliyoni 300,000
bakandura indwara zikomoka ku kazi. Ibyo rero twakoraga ibiganiro, tugakora ubukangurambaga, tugakora ubuvugizi, tugakora amahugurwa, ariko kuri uyu munsi rero bibaye turi muri gahunda ya guma mu rugo. Ntekereza ko ni bumwe mu buryo bwo kwirinda kurinda ubuzima bwawe n'umutekano wawe igihugumye mu rugo, kuko icyorezo gihari uyu munsi nta ukibona n'amaso, nikigenda kiri hose ushobora guhura nacyo. Uburyo bwa mbere rero tukangurira abakozi, nubwo dushobora kubisubiramo dusoza mu kwizihiza uyu munsi, nuko twawizihiza tukubahiriza amabwiriza ahari, harimo guma mu rugo, hakaba amabwiriza nk'uko bagenzi bacu bakoramo bwubatse maze kubyerekana, ndetse na RNMU abaganga badufasha cyane, tugakurikiza, tugakaraba intoki kandi tukazikaraba umwanya uhagije, tukazikaraba neza, abari mu kazi turabasaba ko bubahiriza cyane guhana intera, kwambara ibibakingira. Aha turazirikana bagenzi bacu bakora mu buvuzi batwitangira nibo bafashe ya mbere gukora akazi, na akazi basanzwe bakora, ariko indwara nk'iyiteye ubwoba ikayitera buri muntu. Ariko abaganga mu mikorere yabo, mu gaciro baha ubuzima, bo bemera kubikora kandi babikora bafite ubwitange, tutibagiwe ko bashobora kugira ingaruka zikomeye, bashobora guhura nazo, bashobora kwandura indwara zishobora no kubahitana. Kubw'amahirwe mu gihugu cyacu ntawe iyo ndwara yica, yaba umuganga cyangwa undi muntu wese wayirwaye, ariko bashobora kwandura indwara ntawe ubyifuza. So icyo tubasaba mu kwizihiza uyu munsi ni ukwibuka ko ni umunsi w'ubuzima n'umutekano ku kazi, uko bakoraga banongereho kurushaho kwirinda, bahana intera aho bishoboka, bambare masque, ugize ikimenyetso icyo ari cyo cyose akigaragaze, bubahirize gahunda yo gukaraba, ndetse bakurikiza amategeko n'amabwiriza yose uko yashyizweho. Nicyo njye ntekereza mbona nababwira kuri uyu munsi tuwizihiriza mu rugo, tunabizeza ko ibi bizashira nitubyitwaramo neza, ubuzima bwacu buzongera bube neza, dukora akazi tuzongera tugira igihe cyo kuwizihiza. Murakoze cyane, murakoze cyane. Reka none tujye kuri Stecoma naho turebe uyu munsi ubaye. Stecoma muri mu bantu mwazaga kwisonga mu kwiziza uyu munsi no mu bikorwa bitandukanye, abantu bacinya kadiho, abantu bahura bagahana ubutumwa butandukanye, message zigatangirwaho ngaho, abivuze neza umunyamabanga mukuru wa Cestrar. Ariko nkamwe kumwihariko murasanga uburyo izizwaga mbere bihungabanije iki mu kwiziza cyangwa se mu myizirize yawo nka Stecoma, ndetse namwe kuba uyu munsi ubaye gahunda ari guma mu rugo, kuba dukurikiye wenda harimo abafundi benshi, harimo ababaji benshi, harimo abanyabukorikori benshi bakora akazi gatandukanye ariko bakaba bari mu rugo. Murakoze. Twawizihizaga ntabwo bitandukanye cyane nk'uko umunyamabanga mukuru wa Cestrar bivuze, twahuraga nk'abakozi tugatumira abakoresha, tugatumira inzego bwite za leta, tukaganira ibibazo bihari, tukareba ni gute byakemuka. Ariko uyu munsi bibaye nyine tutari ku kazi, turi mu rugo, nk'uko twahoze dutanga ubutumwa kugira ngo tuzashobore kujya ku kazi, ni uko dukurikizaga amabwiriza inzego za leta zidushyiriraho kugira ngo turinde ubuzima bwacu, kugira ngo tuzasubire ku kazi dufite imbaraga. Nkaba uyu munsi kandi izi gahunda z'iki cyorezo cyatumye abantu bakora mu bwubatsi byabagizeho ingaruka zikomeye, cyane ko ari ba nyakabyizi, ntabwo bageraga amakontara ngo bahembwe buri kwezi, batakaje umurimo. Uyu muri iki bihe rero turabasaba gukurikiza gahunda za leta kugira ngo turebe ko twasubira ku kazi vuba, ubuzima bwongere bugaruke. Tukaba twizera yuko nitubikurikiza tuzasubira ku kazi vuba nk'uko inzego zacu ziba zibidukangurira. Ikindi ni uko abari mu kazi tubashimira tunabasaba yuko bakurikiza amabwiriza abahana intera, birinda iki cyorezo kugira ngo tuzashobore gusubira ku kazi vuba, ubuzima bwongere bugaruke nk'uko byari bisanzwe. Urakoze cyane. Ni Evariste, ni umunyamabanga mukuru wa Stecoma ndetse na Afrique, turi kumwe nawe ni umunyamabanga mukuru wa Cestrar. Ikiganiro nibyifashe bite? Iyi ni BTN TV, ni ikiganiro turimo kubagezaho ku bufatanye na Stecoma, sendika y'abubatsi babaje n'abanyabukorikori mu Rwanda. Kugira ngo iki kiganiro mu gikuru mudukurikire, n'abatari hano mu Rwanda mushobora kudukurikira munyuze ku mbuga zacu zitandukanye ku ikoranabuhanga. Hari Facebook page yacu ya BTN TV,
ndetse na YouTube aho yakini kigano mukurikira live ariko nanone mushobora kuza no gukurikira nyuma nubundi nakagaruka iki kigano kandi kizagarukaho ku cyumweru isamo ya nigice ku cyumweru kugira saa 2 nigice mureba uko byari byifashe umunsi wizirijwe muraza no kubona ubutumwa bw'umunsi nyirizina Cestrar riza gutanga ndetse na Stecoma tugenda dusatira umusozo muri kano kanya tugezemo reka tugende twakira abantu kuri telefone ndetse n'ubutumwa bwanyu tugende tubusoma ibitekerezo byanyu turagenda tubisoma kugira ngo abafite ikibazo niba ari cyo ushaka kubaza Cestrar ni umwanya uboneye kubijyanye n'ubu buzima ndetse n'umutekano mu kazi Nubari cyo ushaka kubaza Stecoma uyu nawo ni umwanya nyawo wo kugira ngo ubaze ikibazo abantu kuri telefone n'ubutumwa ngiye kwibura ku butumwa ariko nzajya mvanga munakire n'abantu mwagiye mwohereza yati mwiriwe neza ati ko mwatumiye Stecoma ndetse mugatumira n'abana Cestrar ati ariko muri kwiyibagiza n'abandi bakora akazi gatandukanye batari mu masendika ati urugero hari abantu benshi bari kurengana muri ino minsi nabo bagombye kuvugirwa kandi ari abakozi bakora akazi gaciriritse abamotari twahuye n'ibibazo ndetse n'abandi bagiye batandukanye murakoze ubutumwa sinzi niba twagenda uko bivuze dusubiza reka yonda tujye kuri Afrika ariko ubwo na Stecoma zajya kunganira Cestrar rimwe mu by'umwihariko ngo yisendika ngo iz'abamotari ngo ntabwo zirimo ngo bari guhura n'ibibazo bakabura bavugira muri ino minsi nabo ngo ni ibibazo byabo nibyo nabo ni ibibazo byabo mugenzi wanjye Variste yarabivuze hari abantu bakora mu mirimo itanditse ariko si nabo bonyine n'abandi bose bakora mu mirimo itanditse nabo bahagaritse akazi kubera gahunda yaguma mu rugo uretse ko ibibazo bahura nabyo bishobora kuba bitandukanye kuko hari abandi basanzwe bakora bo bashobora kuba bagihembwa nabo harimo ibibazo kuko hari abatangiye gusezererwa hari n'abatangiye kugabanyirizwa imishahara bahembwaga ariko bariya nk'abamotari kimwe n'abo mu bwubatsi n'abandi bose bakora imirimo itanditse abo bakozi ingaruka zo ni nyinshi kuko bo bakora ku munsi bagacyura amafaranga umunsi ku wundi so bivuga ko uyu munsi ntacyo binjiza ntacyo bashobora kubona cyabatunga uretse nyine kugendera kuri gahunda zashyizweho na leta zo kubafasha kimwe n'abandi baturage bose so ntabwo rero umuntu yabibagiwe uyu munsi nkuko nabivugaga mu masendika dufite 17 naya abatwara amapikipiki ari amamoto nabo ni sendika yitwa Sitramurwa hari na koperative hari bamwe batari muri sendika bari muri yoko bari muri koperative nabo tugifite ibiganiro ariko hari abandi bahagarariwe n'imwe mu masendika tugize yitwa Sitramurwa bivuga ko ntabwo bose bashoboraga kuba batumiwe uyu munsi muri iki kiganiro ariko iyo turi hano tuba tubahagarariye tuba tuvuga mu izina ry'abakozi muri rusange uyu munsi Evariste ahagarariye abubatsi ariko iyo mvuga nka Cestrar mvugira mu bisanzwe abakozi bose ari abari muri sendika ndetse n'abatari muri sendika tunabashishikariza ahubwo ko abatayirimo bakwiye kuyigana kugira ngo ubuvugizi bwabo bushoboke tumenye ibibazo bafite kuko dufite imikoranire tubegereye ndetse tubashe no kugira ubuvugizi tubakorera dufite n'inzego zabo dukorana harakoze cyane reka tugire dusoma n'ubundi butumwa turaza gufata urumwanya twakire telefone ati nitwa Jean Marie ndifuza umbarize abatumirwa niba bibaho ko umuntu ufite contrat ahagarikwa ku kazi ntambarwa ndetse atanabariwe ati ikindi ntari integuza se niba binabaho batubwire ni which circumstances ni mu buhe buryo bikorwamo bishoboka ngo buryo bwemewe ese guhemberwa mu ntoki nta TPR cyangwa CRSSB cotisation byo si violation de droit merci nicyo kibazo cye witwa Jean Marie ubwo ndumva nayo mwamusubiza yifuza ngo kubaza niba umuntu udafite contribution gishobora guhagarikwa kwibonetse nta nteguza ndetse nibi bijyanye na RSSB na TPR mwamusubiza twamusubiza kuri icyo kibazo ni ikibazo duhura nacyo dufite imwe mu maserivisi yacu ishinzwe gukurikirana ibibazo nk'ibyo ngibyo byo kurenganura abakozi hakurikijwe ibiteganywa n'amategeko ariko tugiye neza na neza kucyo yarabajije umukwirukana umukozi hari uko biteganywa n'itegeko kuvuga ko umuntu wari ufite ikontara y'akazi ko bashobora kumusezerera nta nteguza bamuhaye kuba musezerera ntabaro bamuhaye ibyo binyuranije n'amategeko
ntabwo wenda uyu munsi nakwinjira cyane mu mategeko ariko icyo namubwira kwirukanwa wari ufite ibaruwa y'akazi wari ufite amasezerano y'akazi kwirukanwa biterwa n'amakosa wakoze hari inzira zateganijwe n'amategeko hari ibindi bihano bishora no kubanziriza bitewe n'ikosa ryabaye ariko kwirukanwa nta rwandiko baguhaye ku magambo warufi ufite rugo hakazi warufite kontara y'akazi ukirukanwa nta nteguza baguhaye ibyo rwose byo binyuranije n'amategeko ibyo bikajyana kandi n'ikibazo gihari cyuko hashobora kuba hari abantu bakora ariko badatangirwa TPR nkuko yarabivuze cyangwa ubwiteganyirize bwa mu kigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize ibyo byose binyuranije n'amategeko ni ubukangurambaga dukora ndetse dutangiye no gufatanya n'ibindi bigo birebwa n'icyo kibazo kugira ngo badufashe twegera abakozi turusheho kubumvisha ndetse n'abakoresha bakabyumviraho ko umuntu wese ukora yarakwiye mu by'ukuri kugira ubwiteganyirize buzamufasha ejo hazaza nkuko bavuga ko inkoni izaguherekeza muzabukuru uyica ukiri muto ugifite amaboko sinzi ko uwo mugani nguciye neza ariko nicyo bishaka kuvuga abantu bose bakora bakwiye kuba bahabwa ubwiteganyirize byafasha ari abakozi bigafasha abakoresha ndetse bigafasha n'igihugu muri rusange muri ya gahunda ya social protection cyangwa protection sociale y'abakozi so mu magambo make rero kwirukanwa wari ufite kontra ntabaruwa binyuranije n'amategeko nta nteguza baguhaye naryo nacyo kiri ukwacyo nacyo kinyuranije n'itegeko kudatangirwa ubwiteganyirize ndetse no kutishyura tax TPR nabyo binyuranije n'amategeko rakoze cyane kindabona kibazwa Stecoma cyangwa se Evariste uri hano ubwo nk'umuyobozi mukuru cyangwa se umunyamabanga mukuru wawe niwe ugiye kugisubiza uya ati mwaramutse neza ati giyewe nakoreye company y'ubwubatsi yitwa Techno Fab Engineering ngari ngira ngo ameza 13 bakatubwira ko yabyanditse hinnye bakatubwira ko batwishyurira ubwiteganyirize ariko batanze aya mezi abiri gusa baranaduhagaritse mu kwa kabiri atubwo nzajya kubariza he nzajya Stecoma nzajya he yakoreye company y'ubwubatsi n'ibyose murakoze mu bwubatsi duhura n'ibyo bibazo bitandukanye n'uwa mbere yaramaze kubaza guhemberwa mu ntoki ugasanga umukozi akoze umwaka umwe ibiri itatu ahemberwa mu ntoki nta konti agira batamuhembera kuri konti batamuteganyiriza nk'uko uwo yarakibajije ariko nawe dufite serivisi y'amategeko iyo kudateganyiriza umuntu yahembwaga ari umukozi biba binyuranyije n'amategeko kutamwishyurira igihembo ku mukozi nabyo binyuranyije n'amategeko dufite rero serivisi ijyanye n'amategeko yazatwiyambaza igihe tuzatwashoboye gusubira ku kazi yazatureba tukamufasha Mr. Munasubiza n'uyu nguyu birajyanye ati mwaramutse neza ati kujya muri Stecoma bisaba iki kujya muri Stecoma dufite turahagarariwe mu nzego zose kuva ku gihugu intara akarere n'umurenge dufite abantu baduhagarariye bajyaho ukiyandikisha ukasaba kuba umunyamuryango ari ifishe wuzuza cyangwa ukabikora online kuri website yacu biriho cyangwa dukoresheje umurongo wacu 2530 ukiyandikisha kuba umunyamuryango kugera ku munyamuryango wishyura 3000 byishyurwa rimwe gusa tukaguha ibyangombwa by'ukuri umunyamuryango ikarita n'izindi serivisi zose ukorerwa mu munyamuryango uyu ati nitwahitsiye nemaze imyaka 10 inkorera umuntu nta kontra yanditse ku rupapuro ashaka ko twazatandukana nta mirikeza asigaye anyiyenzaho ni mungire inama waragisha inama nge cyo numva nabivugaho niba afite ibimenyetso bigaragara ko yamukoreraga uko kontra ishobora kuba yanditse cyangwa itanditse niba yamuhembaga kuri konti cyangwa njya mbona abo bahemba kuri mobile money bigaragaza ko yamukoreraga cyangwa yamwishyuraga ubwiteganyirize ibyo bimenyetso yazaza nabyo tukamufasha tukamugira inama uburyo byakorwa bikurikije amategeko arakoze cyane uyu ati mwaramutse neza ati ndi umuganga ikibazo mfite hari amafaranga y'ikigega cy'abaganga badukata ariko ikibazo bakata abakontraktuweri abasustati ntibabakata mutubarize ni ukubera iki nta muyobozi wa RANEM turi kumwe ariko ubwo Afurika nk'umuyobozi wa Cestrar sinzi niba kiza akagira icyo akivugaho ndakeka ko nta kivugaho byinshi kuko twari twifuje ko tuba turi kumwe n'umuyobozi wa RANEM sendika y'abaforomo n'ababyaza
ariko ku munota wa nyuma ntibyakunze ko agera hangaha ariko icyo navuga nuko muri kirya gice cy'ubuvuzi harimo nka sendika ebyiri hari iyo RNMU ireba ababyaza n'abaforomo gusa hakaba n'indi sendika yitwa SPS nayo ireba abandi bakozi bakora kwa muganga harimo abakozi bakora indi mirimo iyo ari yose ndetse n'abaforomo bamwe bari mu biterwa naho umukozi yashatse kwiyandikisha kuba umunyamuryango wayo kuba rero we akora ari umuganga bakaba wenda we abona batamukata bakata bagenzi be ntekereza ko inama namuha n'ukugana sendika kugira ngo bagukate amafaranga sina amafaranga bagukata n'umusanzu uha iyo sendika kugira ngo ibashe gukora kakazi ibakorera ibashe gukora bwa buvugizi ibashe kugira abakozi hemba bakora akazi nyine kaganisha mu kurengera inyungu zanyu so kuya gukata rero bivuga ko uri umunyamuryango kandi hari ifishi uba waranditse warabyemeye mufitanye amasezerano yuko uri umuyoboke w'iyo sendika noneho kumushahara wawe akagira udufaranga duke tuvaho tujya gufasha ya sendika gukora so hari uburyo rero bubiri ashobora kuba atayakatwa kuko atari muri sendika cyangwa ashobora kuba atayakatwa kuko wenda systeme itamubona namugira inama yo kwegera bagenzi be cyangwa akayoboka sendika ya RNM cyangwa ya SPS nizo ebyiri zikora mu gice cy'ubuvuzi hano mu Rwanda. Okay, urakoze cyane turakira abantu kuri telefone ndetse n'ubutumwa n'uhamagara ugiye hirya ya televiziyo ya gato yamwiriwe neza. Hello. Okay, n'uduhamagara ubugabanye volume ya televiziyo yawe kuko ntabwo watwumva nawe wiyumva ngo bikunde. Turakira abantu nka babiri gusa. Hello. Mwiriwe neza. Hello. Turakumva ninde uherereye he? Hello. Yego. Okay, nutegereza kuyumvira kuri screen yawe ntabwo biri budukundire. Mwiriwe? Hello. Yego. Hello. Mwiriwe neza? Hello. Okay, byo tubuza bamwe nibyo nuko ngo nduhamagara wiyumvira kuri televiziyo yawe ugategereza ko ijwi ryacu baza gusohoka ntabwo turi bwumvikane neza. Hello. Hello. Mwiriwe neza? Mwiriwe mwiriwe. Ongera ijwi ninde tuvuga nuherereye he? Ni John Kicukiro. Yego John. Ese ryaba ari itegeko ko umukozi wawe ari biri ngombwa ko yakwishyurira nuza health insurance? Ok, urakoze cyane ariko bagusubize. Urakoze, harabaze niba byaba ari ngombwa ko umukozi wese yishyurirwa life insurance cyangwa se ubwo ni assurance cyangwa se ubwishingizi bw'ubuzima. Byo ni itegeko umukozi wese ukora dushingiye ku mabwiriza ahari ni itegeko si n'amabwiriza dushingiye ku itegeko umukozi wese agomba gufatirwa ubwishingizi. Ndakira undi muntu umwe gusa somo ubutumwa bwinshi nabwo ugabanye volume ya televiziyo yawe wiriwe neza. Mwiriwe. Ninde tuvuga nuherereye he? Nitwa Byagatonda ndi Karangazi. Karangazi muri Gatsibo? Nyagatare. Okay. Nyagatare. None njyewe ko ntarimo kuvuga ku bafundi ngo niba nahubatse n'ubukorikori n'ababaje. Kuki abayedi bo nta burenganzira bagiraga se ni ikihe kigo giharanira uburenganzira bw'abayedi ko tuba tureba bafashwe nk'intuza n'abantu batagira ibiki badafite akamaro kandi ukuntu mba mbona umuyedi abaye atariho n'umufundi ntabwo yakora. Ni wowe wari umaze no kohereza ubutumwa? Eh? N'ubutumwa wari umaze kubwohereza nabo bonye? Hari ikindi wabaza kugira ngo ugusubirize rimwe? Oya nta kindi. Urakoze cyane ubwo Evariste mu kanya gataraje gusubize. Reka nakira undi muntu umwe gusa kugira ngo tubijyanire rimwe. BTN hello? Hello. Mwiriwe neza? Gabanya volume ya televiziyo yawe. Ntabwo hirya yayo twumvikane. Ninde tuvuga nuherereye he? Okay. Ntabwo byashoboka ko duhamagara wiyumva kuri televiziyo yawe kugira ngo ntabwo twakumvikana. N'ubutumwa ni bwinshi turaze dusome ubutumwa nk'icumi gusa tugende dusatira umusozo kugira ngo dufate n'umunota umwe bagende baduha ubutumwa. Reka twihuse bagende basubiza ku bibazo bigiye kugenda bibazwa duhere kuri Evariste Stecoma musubize kuri uyu nguyu ubajije abayedi be ngo babarizwa he ngo umufundi nta message nazo nyisoma mu kanya umufundi n'ubundi ngo ntashobora kubaho nta muyedi nawe ufite agaciro gakomeye cyane.
Murakoze iyo tuvuga abakozi bakora mu bwubatsi ubaje n'ubukorikori n'umuyede akora mu bwubatsi kandi abafundi benshi dufite batangiye ari abayede bagenda bakora bagira uburambe bagira abo bafundi n'abayede rero turabashishikariza kuza muri Stecoma kandi turanabafite benshi nawe rero ntabwo abujijwe ku munyamuryango Urakoze cyane uteye mwaramutse neza mutubarize ingero z'ibyo bita amakosa akomeye mu kazi iyo ngingo dukunda kuyibona mu makontra menshi ariko baduha ingero baduha ingero z'ayo makosa hari izo mwaba hafi nta nizo twabaha hafi nta nizo twabaha kure kuko ikosa rikomeye mu byukuri riratandukanye bitewe naho umuntu akora kugira ngo ubashe kumuha urugero ntekereza ko bitoroshye ariko niba ukora nko muri banke ugatwara amafaranga y'abakiriya iyo ni ikosa rikomeye niba uri nk'umuvuzi ukarangarana umurwayi bigaragara ko wamurangaranye ku bushake akaba yahasiga ubuzima iryo ni ikosa rikomeye niba ukora mu by'umutekano ufite igikoresho cy'umutekano ukagikoresha ku muntu bitagombaga gukoresha icyo gihe iyo ni ikosa rikomeye so biragoye rero ko umuntu yavuga ngo ikosa rikomeye ubundi ikosa rikomeye rigomba kugenwa rigashyirwaho mu kigo bitewe n'ubwoko bw'imirimo iri muri icyo kigo ni bwo buryo bwiza numva namusubizamo ariko uko yashakaga ingero ni nk'izo nkeya nari nshoboye kumuha kugira ngo umuntu abashe kumva icyo ari kikosa rikomeye Evariste wenda wenda na Evariste nk'umunyamaga mukuru wa Stecoma nawe yakunganira icyo nakongeraho nuko hari iteka rya ministri w'umurimo riherutse gusohoka rivuga amakosa akomeye iryo teka yazarishaka akaribona akabisoma nabyo byamufasha tugarutse kuri Cestrar mwaramutse neza seretse Cestrar ishobora kwishyurira ibirarane bya RSSB byasizwe na Electrogaz bya mbere y'umwaka w'ibihumbi bibiri witwa Jean ndatekereza ko Jean namubwira ko twebwe ntabwo dushobora kwishyura ibirarane byashyizwe na Electrogaz kuko ibiri amafaranga ya RSSB yishyurwa akaswe ku mukozi hakaba nayo umukoresha atanga twebwe dukora ubuvugizi bw'abakozi ntabwo dushobora gutanga amafaranga mu kigwi mu mwanya w'umukozi w'umukoresha yakagombye kuba yaratanze ahubwo icyo numvamo aho ngaho nuko dushobora kumufasha kumenya ibirarane bihari amafaranga atatanzwe impamvu atatanzwe noneho tukamufasha gukurikirana icyo kibazo yatimwiriwe neza tu umuyobozi wa Cestrar aravuze ngo abakozi bose bagomba gutangirwa ngo ubwishingizi hari ikigo kimwe cy'amashuri cyatangaga ubwishingizi ku bakozi kigeraho kirabihagarika ngo nibaza niba nta makosa bakoze mbese babariza he nawe ni nkuko nari maze kubivuga turemeranya ko buri mukozi wese agomba gutanga ubwishingizi ikigo cy'amashuri cyabatangira ubwishingizi kigeraho kiza kubireka icyo kigo urumva ntitukizi ntituzi n'impamvu cyabiretse ariko ntibivanaho kuba barabikoze mbere bakaba batabikora uyu munsi ntibivanaho kuba ari ikosa n'uburira cyari ikosa nekereza ko bakwiye gushyira imbere ibiganiro rusange hagati yabo n'abakoresha babo kugira ngo ibyo bikomeze bikorwe iyo bidakozwe nicyo dushinzwe nyine nkuko nabivugaga hari sendika y'abarimu iyo ibimenyeshejwe ifite abakozi babishinzwe ifite icicaro cyayo hariya Iremera hafi ya stade amahoro natwe kukacyuraho dukorera nk'urugaga dufite serivisi zibishinzwe akazi kacu nako ngako no kubafasha no gutanga inama hagati y'abakozi n'abakoresha uyatimwire neza y'umukozi bamukata ubwishingizi bakamukata no kwizigama kandi akaba atabibona uwo nguwo yabariza he icyo nacyo ndakeka cyenda gusa nicyo tumaze kuvuga niba babimukata akaba atabibona aho yabariza hambere ni mu kigo cy'igihugu cy'ubwishingizi RSSB ashobora kugeraho bakamufasha agatanga izina rye nimero ye y'ubwishingizi bakamurebera koko niba amafaranga katwa yinjira muri icyo kigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize Okay, message ni nyishingiye kugerageza ku buryo dusoreze nko kuri message 5 cyangwa 10 dusoze kugira ngo izindi gahunda za televiziyo zikomeze tuzi no gufata umunota umwe mutanga ubutumwa hari message zindi nagiye mbona bisaba ko baze gukinira nimero nka Stecoma yazivuze ubwo araza kuzisubiramo ariko na Cestrar n'ibari umuntu washobora kwiyambaza kugira ngo ndabone n'ibyo byaza koroha
kuko twakira amatelefone bariho ni benshi cyane n'ubutumwa twaza kwishobora uyati kigero ni kiza ati benshi batinya kugaragaza ikibazo kugira ngo batirukanwa mwabizeza mutekano ki mu gihe abajije ikibazo benshi ngo bahita babagenda bakabirukana sinzi cyo mwabivugaho icyo twabivugaho nuko icyo kibazo turakize hari nabemera utuzi mu byukuri tutari two tubahirije amategeko tutabahesha agaciro nk'umukozi nk'umunyarwanda ariko kubera ikibazo kiba gihari cyo guhangana no kugabanya ubushomeri cyangwa ubukene abantu bakemera utwo tuzi so iyo duvuganye n'abakozi bakatugaragariza ibibazo bafite ntabwo rwose icyo nabizeza ntabwo tujya gutanga umukozi uko natwe turumva ibibazo birimo ntabwo tujya kuvuga ngo umukozi uyu n'uyu twe dukora gukurikira tugakoresha amakuru dufite tugasura ikigo tukaganira nabo atari ngombwa ko tuvuga ngo umukozi runaka yatubwiye ibi nibi tukagerageza kubereka ibyo twifuza tubona byaba byiza ku nyungu z'abakozi n'abakoresha iyo bidakemutse rero dukorana neza n'inzego z'ubugenzuzi bw'umurimo mu Rwanda buri karere karimo umugenzuzi w'umurimo ndetse mu mujyi wa Kigali uturere dufite abagera kuri babiri abo bose turakorana tukagaragaza ikibazo noneho leta ikadufasha kugikemura tutibagiwe n'ibiganiro dukora na PSF urugaga ruhagarariye abakoresha iyo hari ikigo tubona ko mu byukuri kitubahiriza haba amategeko y'umurimo haba ibijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi haba kutubahiriza uburenganzira bw'umukozi cyangwa umuntu muri rusange abo dufite izo nzego tubiganiramo iyo bitashobotse niho binanira nabijya mu nkiko uburyo tutifuza cyane urakoze cyane ngira ngo murabisobanuye bihagije ubutumwa bwa rwinshi ariko mwanya n'urimo turangirana ubwo muraza gutanga nimero ya timiliyoni neza mwadukorera ubuvugizi nk'abakozi ba Ngari Holding Limited yahagaritse abakozi babwira ko batazongera guhembwa kuva mu kwezi kwa kane kandi bafitanye contract murakoze ibyo niba bijyanye na coronavirus ari abantu bagiye bahagarika amasezerano cyo nababwira nuko murebe mu mategeko neza ubundi iminsi itarenze 90 ngire ngo iremewe mu gihe habaye ikibazo runaka uya ati ni mu mbwire nakoreye kampani imyaka 4 n'amezi 9 nsezera mu buryo bwemewe mpabwa imerekeza amezi 2 mpabwa imerekeza amezi 2 gusa ati ibyo biremewe ubugaraza gutanga nimero muza kwibarizaho yo tumutubariza ibyo by'ama restaurant ibi okay nabarimo ba okay ubijyanye na gahunda mweza police ati nukufasha kwishyuza ibirarane bya RSSB baduhe adresi yaho twabasanga baraje bayibake yati ko muri mwarimu se ko twizigama ntibaduhe ubwizigame bwacu ahubwo wayaka bakagusaba kuyaguza ukayungukira amafaranga menshi ugeranije nandi twebwe twakora iki ako nakarengane yati mwaramutse neza muzagenzure n'amahoteli kuko harimo ibibazo kuko birakaze yati mwiriwe neza mwakoze cyane ku bw'icyo kiganiro mudufashe muduhe nimero yabo murakoze cyane ubutumwa ni bwinshi cyane ntabwo dushobora kubisoma ngo tuburangize ndetse na telefone ni nyinshi igihe cyatujyanye ni kiganiro cyitwa byifashe bite muri ano masaha muri mu gikurikirana kizagitangira saa 5 nababwiye buri wa kabiri aho kuba saa 10 n'igice kugeza igihe tuzasoreza mwezi Ramadhan cyangwa se igihe cy'igisibo cy'abayisilamu tukasubira muri gahunda isanzwe bitewe n'uko ari impinduka zagiye ziba ariko ku cyumweru ni saa 5 n'icyo muzajya mugikurikirana ni ikiganiro mwarimu mugize ko kufatanya na Stecoma sendika yabubatse babaje n'abanyabukorikori mu Rwanda hano ihagarariwe na SG cyangwa se umunyamabanga mukuru Evariste Habyarimana ariko turi kumwe na Cestrar ni urugaga y'amasendika kubiyemo bwana biraboneye Afrika ni we ngiye kwitamiraho mufata nk'umuntu tumwe dusoza mutanga na za nimero mugira ubutumwa bugufi mutanga urakoze mbere yo kugira icyo mvuga nsoza ariko hari ibibazo byinshi mwagerageje gusubiza kandi mwabisubije neza gusa nakongeraho ku kintu kimwe hari nk'abo bakozi babirukanywe muri iki gihe cya covid nibyo itegeko riteganya ko umukoresha bitewe n'impamvu za tekinika ashobora guhagarika abakozi mu gihe kitarenze iminsi 90 ariko ibyo ngibyo nabyo bifite uko bikorwa arabyemerewe ariko hari uko bikorwa bibanje kuganirwaho n'abakozi abahagarariye abakozi cyangwa amasendika ahagarariye abakozi nekeza ko ni nacyo kitariho cyubahirizwa cyane muri iyi minsi uruhande rumwe rufata icyemezo rukagifatira urundi bitaganirweho kandi atari ko itegeko ribiteganya twasabaga ko abantu bakora ibiganiro bakumvikana bakareba kuko mu gihe kidasanzwe nk'iki ngiki hajyaho n'uburyo budasanzwe bwo gukora biriya bakoresha uyu munsi biteganijwe n'itegeko mu bihe bisanzwe mu buzima busanzwe
bisanzwe ariko uyu munsi mu gihe cya covid turimo isi yose yagize ibibazo bikomeye n'u Rwanda rurimo hagomba kubaho ubundi buryo bwo gukora budasanzwe aribyo twa dukunda kugaragaza kenshi dusohoye nk'amatangazo rimwe mu byumweru bibiri twerekana ibyo bibazo twabonye tugira nibyo dusaba kuko dusaba ko hari nka ministeri y'abakozi ba leta yadufasha ikadutangira umurongo ese mu gihe kidasanzwe nk'ikingiki twakoresha ubuhe buryo tudashingiye gusa kubyari biteganijwe n'itegeko icyo ni kimwe ariko nkuko nyakwa president wa Republika yabivuze mu kiganiro yakoze ejo na ministre w'imari yari yabivuze nabisomye mu kinyamakuru ubushize ko hariho harebwa uko hashyirwaho ikigega cyafasha bya bigo biciriritse na bira bigo bitoya kongera gukora bigatuma imirimo ishobora nayo gukomeza kubaho nibyo twa nibyo twasabaga na mbere nibyo tubona no muri gahunda ya leta ntekereza ko icyo ni icyo nagira ngo mbivugeho ntanga n'ubutumwa butatandukanye cyane nibi nari maze kuvuga bijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi nigeze kubikomozaho ubutumwa natanga ni gusaba abakozi ko mu rwego rwo kwizihiza uyu munsi bawizihiza bubahiriza amategeko kuko ikintu cya mbere cyabahungabaniriza ubuzima ni iyi ndwara ya covid-19 cyane cyane aba bari mu kazi abaganga nabavuzeho ariko hari n'izindi nzego z'abakozi benshi bari mu kazi batanga serivisi za ngombwa kugira ngo igihugu gikomeze gikore igihugu gikomeze kubaho aho bose turabazirikana tubaha ubutumwa ko tubashyigikiye turi kumwe nabo ibyo bakora tubibona abakozi bagenzi babo ariko tubasaba gukomeza kwikingira abandi bose rero bakurikize gahunda ziriho bagume mu rugo bakurikize gahunda zatanzwe zo kwirinda covid ndetse nejo bundi niyo kuguma mu rugo byahinduka akazi hagatangira ntabwo indwara izabirangiye mu munsi umwe nta nubwo izabirangiye mu kwezi kumwe tuzakomeza gukangurira abakozi kuyirinda no gufata ingamba za ngombwa kugira ngo ubuzima bwabo mu kazi bugende neza n'ubw'imiryango yabo so mubona avugaga bari mu kazi rero namwe abanyamakuru mudukorera akazi gakomeye cyane kaduha amakuru katwereka uko bimeze mu Rwanda uko bimeze kwisi muri mu kazi namwe nabibonye muri kingiye ariko turabasaba mukomeze mwikingire muzirikana ubuzima bwanyu igihe muri mu kazi murakoze murakoze cyane ni Africaine umunyamanga mukuru wa Cestrar tugiye ku munyamanga mukuru wa Stecoma nawe dusoza ariko wenda mbere uko dusoza gato ni bari nimero bashobora kwiyambaza mwatwayigaruka kuko bahisabye kenshi bashobora kubariza ibibazo byabo nshobora kubaha nimero nkoresha ubu kuko turi muri gahunda ya guma mu rugo mbahaye nimero yo ku kazi nta kintu byabamarira cyane abakozi bafite ibibazo uyu munsi tugerageze no kugenda dufasha nubwo turi muri gahunda ya guma mu rugo bakoresha kuri nimero yanjye bwite ni 0788 58 73 ni 0788 58 73. Aha niho abakozi bambonaho banyoreza ubutumwa bugufi hari abanyoreza amahoro kuri WhatsApp tukagereza kubagira inama uko babyitwaramo hari n'abakoresha bamwe dushimira bagerageza kutubaza uko babyitwaramo kandi y'abantu babiganiriye ntekereza ko ibisubizo byaboneka nakomoza kuri kimwe nari mvuze ntabwo ari ngombwa yuko ukubahiriza amategeko ugatanga iminsi 90 nko kwiteganywa ndetse ukanabaza abakozi ukabyubahiriza yego ariko muri iki gihe si gihe abakozi bakwiye gutandukana n'abakoresha kuko nejeje ubundi bazabakenewe mu gihe cy'akaga nibwo abantu bashyira hamwe nibwo abantu bakora bashyize imbaraga hamwe hari ubundi buryo bushobora kuba urugero abakozi bashobora kuvuga bati turagabanya umushahara wacu bijya bibaho kandi turabyemera n'itegeko rirabyemera igihe hari ikibazo bashobora kuvuga bati ko dufite kontra igihe nari kuzajya muri konje mu kwa 10 reka uku kwezi kwa 4 tumaze mu rugo gufatwa akonje ariko ni konje ihemberwa hari uburyo bwinshi abantu bashobora kuganira iyo batwiyambaje tubagira inama kandi bigashoboka turashimira ababikora batyo murakoze cyane reka tujye kwa Evariste mu nyamanga mukuru wa Stecoma nawe dusoza hari wibajije ngo ufite abanyamuryango bangana iki yagihereho hanyuma icyo kwinjiramo yakivuze nawe atanga ubutumwa dusoza tunabashimira Evariste kuba kwisonga rimwe mwatumye dukora iki kiganiro kugira ngo twizihize uyu munsi mpuzamahanga wahariwe ubuzima n'umutekano mu kazi ku rwego rw'isi no mu Rwanda wizihijwe murakoze nagira ngo ntangire soze nshimira BTN shimira inzego bwite za leta zigerageza kudufasha muri ibi bihe bitoroshye bya covid mu gihe abakozi abanyamuryango bacu bari mu rugo inzego za leta zigerageza kudufasha byaba mu mirire mu kutugira inama n'ibindi bitandukanye kugira ngo dushobore guhangana n'iki cyorezo
nkabangira ngo nsaba abakoresha kudatererana abakozi muri ibi bihe baganire barebe icyakorwa kugira ngo igihe bizabyarangiye abakozi bazasubire ku kazi bahari bafite imbaraga kandi baganiriye ntekereza ko byagenda neza atari urwego rumwe rufatiye urundi icyemezo kuko murabiganira kandi mukagira ibyo mugeraho ikindi nkaba nsaba abakozi kugumya gukurikiza amabwiriza ya leta birinda gukwirakwizwa ry'iki cyorezo kugira tuzashobore kugera ku kazi vuba kandi igihe tuzadusubiye ku kazi bakaba tubashishikariza kuzagumya kwirinda gukoresha ibikoresho bibarinda impanuka kugira ngo bakore batekanye abashimira nanone na mifotara nayo turaganira turavugana kugira mu gihe tuzatuvuye muri kano kazi abakozi bacu na bazashobore kugira amakontra ntituzahure n'ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo usanga ari umuntu ukoze umwaka umwe itanu icumi nta kontra agira atagira konte adashobora kuguza kuri banke ibyo nkaba nshimira inzego bwite za leta Cestrar ndetse n'abakoresha bamwe na bamwe tuganira bakaba bumva yuko twafatikanya kugira ngo ibi bibazo bigaragara mu bwubatsi bishobore kuzakemuka nongere mbashimire twizera yuko ibi tuzabivamo amahoro kandi tuzabivamo vuba musoze warubajije ku mubare w'abafundi mufite mu banyamuryango Stecoma ifite turagira ku 53,200 ngire ngo ikindi ntabwo nabwiye nimero yanjye hari nimero nkoresha yanjye bwite 0788 45 93 08 wayibasubiriramo 0788 45 93 08 cyangwa bagahamagara kuri 25 30. Murakoze cyane reka dusoze tubashimira. Iyi ni BTN TV ikiganiro byifashe bite tugeze ku musozo wacyo ubwo atagiye kurikimuza gikurikirana ku cyumweru nk'uko nabibararikiye mushobora no kujya kuri channel ya YouTube ya BTN TV naho mukaba mwagikurikira. Twaganiraga ku buzima n'umutekano mu kazi ni n'umunsi mpuzamahanga hari ubuzima n'umutekano kazi ku rwego rw'isi no mu Rwanda wizihijwe. Dushimira Stecoma yadufashe kugira ngo uyu munsi nizirizwe no muri studio za BTN TV ndetse na Cestrar twari kumwe. Ubundi byinshi hano mugabane ari guma mu rugo twebwe serivisi no dukomeza kuzikora kugira ngo muri mu rugo mukurikire neza ndetse ku itariki 12 mbararikire kuzakurikira umunsi nanone mpuzamahanga harariwe abaforomokazi n'ababyaza ku isi mu Rwanda naho uzizihizwa tuzabatura no muri studio za BTN TV. Abantu mudukurikiye mwese nabonyemo abakozi benshi ba Stecoma mugire ibihe byiza rafikika munyina abandi mwese mwari mudukurikiye muri abagaciro mukomeze mubahirize amabwiriza na gahunda leta idusaba gukurikiza gahunda ni guma mu rugo mugire isuku mu karintu kikeshi gashoboka kandi nujya guhaha mu isoko n'ahandi wemerewe cyangwa kwa muganga usige intera metero byibura ibyo ngibyo ubyibuke n'andi mabwiriza dusaba twirinda ingendo zitari ngombwa. Mwakoze cyane munyamabanga mukuru wa Cestrar bwana biraboneye Afrika mwakoze cyane. Mwakoze cyane Evariste Byarimana na munyamabanga mukuru wa Stecoma. Mwakoze cyane namwe mwari mudukurikiye wakoze Wasili kumfasha kuri zino kamera kugira ngo bigende neza Jeff Niyonzima twita muzungu ni warudufashije ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho nabyo bibagireho bimeze neza cyane nawe ndamushimiye gye ndi Celestin nabirusha amaboko mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye.